ntabwo nshobora kumenya ikintu cyatumye Aken yujuje ibyangombwa yazanye CHIACID mu gihugu kandi CHIACID ikemerwa ukuntu yagiye kunanizwa n'abantu. Haba harimo nk'ikosa abahinzi twakorewe n'ubuyobozi ijya ku mukuru w'igihugu itariyo iri muri realite, no kuvuga ko ari tombora babimubwira kandi ntibamubwire ko ibi bintu bigira contract nk'iyi. Tombora ntabwo igira contract. Inzira yagikemura tugize amahirwe nyakubyara umukuru w'igihugu akumva CHIACID muri izi angoze tuvuga. Impamvu byasakuje nuko gutya amafaranga twatangaga nayo kugura imborera, nayo kugura imbuto, nayo kubagara no gutera ibabikora mutombora gute. Ukavuga ngo abantu bashaka gukira vuba. Ibi ngibi ntabwo ari urusimbi. Kontra ya Aken hano barababwiraga bati kugira ngo abantu bamenye ko bishoboka nuko tubahingire, kandi kugira ngo tubahingire nuko tubuhabwa ubutaka na Minagri na Minaroke, kandi barabubahaye. Twasuye ubutaka akarere ka Nyanza kahari muri Muganza batwereka ko bagiye bayibonye. Ngira ngo bana bakangurira ko bajya gukora expo Dubai. RDB rwose niyo yasohoye itangazo ibwira Aken uburenganzira twebwe twizahurira iki gihingwa tugihinge tukigemure ku masoko hari ya Aken iyaduhe. Izo nzego za ministry zidufasha Aken duha amasoko, twebwe duhinge mu mirima yacu kuri ya masoko, kuko ari ya masoko. Turabasuje, turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye. Reka twizere ko muri amahoro. Muri aka kanya rero turi kumwe na Bwana Emmy Nsengiyumva. Yego. Ni umuyobozi w'abahinzi ba CHIACID mu Rwanda. CHIACID ni igihingwa cyavuzweho mu minsi yashize. Hari abatangiye kucyumva uko kivugiwe mu nama y'igihugu umushyikirano ku nshuro ya 18 gikomojwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu ijambo rifunguriye inama, aho yagaragaje ko hari amanyanga yagiye ayibamo cyane cyane bikozwe n'abayobozi bakuru b'igihugu ndetse n'abamwe mu bagize inzego z'umutekano nk'aho general n'abapolisi. Twe nka Primo Media Rwanda twe rero twifuje ko twagaruka cyane kuri iki kibazo, turebe nk'umuyobozi w'abahinzi mu by'ukuri atwinjize mu byabaye. Ayobora abahinzi bo mu majyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, iburengerazuba no mu mujyi wa Kigali niba hahingwa simbizi, ariko we araza kudufasha. Emmy ni amahoro? Ni amahoro. Ko mbona utuje cyane. Ndatuje kubera iki kibazo cy'abahinzi basaga 5,000 bakaba 10,000 bagiriye muri value chain ya CHIACID. Byose kuva mu mwaka ushize mu kwezi kwa 7 aho tumariye kugifata nk'ikibazo tukagishyikiriza inzego nkuru z'igihugu mu buryo bwo kuganira kuri CHIACID no guha umurongo ibijyanye n'imyishyurire y'abo bantu, yishyurirwa y'abo bantu byakomeje kuba bisa nkaho bindi ku mutwe. Niyo mpamvu ntuje nukubitekerezaho kuko harimo ibintu byinshi, harimo abahuriyemo n'ibibazo bitandukanye, harimo iby'amabanki, harimo ibya psychological impact, harimo depression. Nk'umuntu uyoboye abantu nk'abo batandukanye rero ibibazo byabo byose baba babishyiraho, bisaba rero gutuza no kubyanaliza. Birumvikana, niyo mpamvu no kuri kamera abantu bakorera barabona ko utuje. Abantu 10,000 ku mutwe wawe cyangwa basaga 5,000 ku mutwe wawe, buri wese afite ikibazo cy'uko akivuga n'amafaranga yashoye n'ibyo yahombye. Tugiye kubinyuramo muri make utworohereze kugira ngo abadukurikiye bataza kurambirwa, utunyuremo muri make kuko ni ikibazo bamwe batangiye kumva mu nama y'igihugu umushyikirano, ariko na mbere yaho hari bamwe mu banyamakuru n'ibitangazamakuru byagiye bigikomozaho, ariko umuzi n'ishingiro fatizo ry'iki kibazo mu by'ukuri ntabwo uzwi kugeza ubwo twumva ngo n'abayobozi bakuru b'igihugu bagiyeyo bamwe bati kugeza ubwo tubona abaminisitiri bangahe bicaye
minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, ubuhinzi n'ubworozi, minisitiri w'imari n'igenamigambi, abaminisitiri bakicara ariko igisubizo kikabura kugeza ubwo perezida wa repubulika ubwe akigarutseho mu mushyikirano, nabwo nyine mu buryo butarambuye ngo abantu bamenye bati amanyanga arimo n'ayahe, ikiswe tombora birimo n'ibihe. Kugeza ubwo mu minsi yashize minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr Gerardine Mukeshimana avuye mu nshingano bamwe ati dore chia seeds ziramujyanye, ati n'abandi baraje bagende. Chia seed ubundi mujya kuyijyamo no kuyihinga ninde wabashishikarije? Umuntu wabashishikarije haje kugahinduka ate? Ibi byago n'ibibazo twumva mu byajemo bite kugeza ubwo ibintu mwagiyemo byiswe tombora, kandi wenda ari n'ibintu nkuko minisitiri Mushyaminagire yabivugiye mu mushyikirano ko chia seed ikenewe kandi ari ibintu igihugu bamugani gikeneye. Tumiriremo muri make tubwire ko mwatangiye ndetse no kugira ngo byitwe tombora inkomoko yabyo. Murakoze muri aka kanya muduhaye kugira ngo tubasobanurire kuri ibi bintu wa mugani byateje urujijo, ariko ntibikwiye kuba byarateje urujijo. Ikizwiho abanyarwanda nuko bayoboka bumva amabwiriza y'inzego nkuru z'igihugu ndetse n'amategeko. Chia seed rero ntabwo ikwiye kuba muri aka kanya tuyivuga nk'ikintu giteye urujijo, kuko kiyasansibirijwe n'ubuyobozi. Kugira ngo abaturage bayimenye banayigemo ni uruhare rw'ubuyobozi n'ibitangazamakuru bya leta. Muri 2017 habaye imenyekanisha rya chia seed mu Rwanda nk'igihingwa gishya n'akamaro kacyo, bikorwa n'itangazamakuru rya leta RBA nk'icyegeranyo kuri chia seed. Ibi rero byatumye abantu batangira gutekereza icyo itangazamakuru rya leta rivuze rishobora kuba ari ukuri. Hakurikiraho gukora ubushakashatsi kuri icyo gihingwa, tubaza inzego z'ibanze, tubaza inzego nkuru z'igihugu zishinzwe ubuhinzi, kuko iki ni igihingwa abantu bagombaga kumenya uburyo kigiye kuba mu Rwanda no guhingwa, dore ko bavuga ngo ni igihingwa, ni zahabu ihingwa mu butaka, ikiro cyacyo kimwe kikakuba ikiro cy'ikaho, ibiro 15 by'ikaho. Dore ko cyera n'ubu mu mezi 3 kikagurwa 3,000 ku kiro. Urumva mu by'ukuri kuzamura ubukungu bw'umuturage ubwo uko leta yasansibirizaga, uko inzego z'ubuhinzi zasansibirizaga, abaturage bahise bumva ko kigiye guhindura ubuzima barakigana. Muri 2018 nibwo igerageza ryacyo ryashobotse. Nanone inzego za Minagiri, inzego za RAB zitubwira ko icyo gihingwa cyemewe guhingwa ku butaka bw'u Rwanda, kinahera, gifite n'akamaro abantu bakiyoboke. Kugira ngo abantu bakiyoboke nuko hagomba gukorwa icyo Minagiri yasobanuriye iyi kampani yakizanye ariyo Akens and Kenros Limited, nuko bagomba gukora projet pilote ituma abanyarwanda bakibona, bakimenya umushinga fatizo. Nabo rero bagomba gukora iki gihingwa, guhinga iki gihingwa nka projet pilote, ari uko leta bahaye ubutaka bwo kugihingiraho abantu kugira ngo barebe ibishoboka, nibamara kubibona bagende bihingire. Niko byakozwe rero 2019. Ubuyobozi bufite aho buhuriye n'ubutaka n'ubuhinzi bwahaye Akens and Kenros Limited ubutaka bugera kuri hectare 200 mu karere ka Rulindo. Abari batangiye kugana Akens twifuje kumenya ahubwo butaka buri nuko baduhingira mu rwego rwo gusobanukirwa icyitwa contract farming. Contract farming ni amasezerano ashingiye ku buhinzi akorwa n'umuntu akaguhingira ku butaka buhari ukabona. Twagiyeyo turabusura, barabutwereka, n'inzego z'akarere zihari n'iz'intara y'amajyaruguru. Ntabwo
umuturage cyangwa umunyarwanda uzi neza imiyoborere y'igihugu cyacu usobanukiwe ashobora kubona inzego z'ubuyobozi guhera ku ntara kugera ku karere zihagaze ku butaka zivuga ko zabuhaye Akens and Kenros Limited ngo ihinge, ngo agire gushidikanya muri iyo poroje. Ibyo byatumye abantu benshi babona koko ko ibi bintu bizwi n'inzego nkuru z'igihugu bashora amafaranga muri Akens. 2020 wenda gato emi utararengaho aho umuntu yakibaza ninde wababwiye ati nimuze hari igihingwa cyaje nimuze, ninde waje wawe kukubwira uti hari igihingwa cyaje ngwino? Ntabwo igera muri buri rugo rwawe, ntabwo igera muri buri rugo, ibinyuza mu kinyoma mu mutangazamakuru. Ariko iyo ugize interest individuel iyo kuvugana n'umuyobozi kuri icyo gihingwa uramusanga ukamubaza. Jewe nahamagaye kuri telefone yanjye nsaba audience ministre w'ubuhinzi n'ubworozi Mukeshimana Gerardine, ndamubaza ni ko hano hanze hari igihingwa cyitwa chia seed abantu barimo gukangurira abaturage, nk'umuyobozi ku rwego rwa ministre ufite inshingano mu buhinzi n'ibihingwa, iki kintu hari icyo waba ukiziho? Uwo mu ministri mwari musanzwe muvugana, mwari musanzwe muziranye, byagenze biti? Namuhamagaye nk'uko umuturage wese abaza umuyobozi serivisi runaka akeneye. Wari usanzwe uri mu buhinzi cyangwa? Nari nsanzwe no mu buhinzi, ngende umuhinzi wabigize umwuga. Mubaza rero kuri chia seed nk'icyo nari numvise gishya, arambwira ati chia seed ni igihingwa gishya mu Rwanda koko, ariko cyakorewe igerageza bigaragara ko gizashoboka guhingwa ku butaka bw'u Rwanda. So cyazanywe n'abantu bari muri Rwanda Day, abanyarwanda ba mu mahanga, Amsterdam. President yabakanguriye gushora imari mu gihugu, baraza bo bayishora mu buhinzi. Turabazi, ubu na business plan yabo barayitweretse. So chia seed ntabwo ari ikibazo, muyigane muyihinge, izateza imbere abanyarwanda. Kandi n'umuturage birumvikana umugani ntabwo ministri yaba kweretse ko ibintu bishoboka, uretse na ministri ngira ngo n'umukuru w'umudugudu uwo ari we wese ku munyarwanda abwiriwe gahunda za leta zishyira mu bikorwa. Nuko hanyuma rero mukimara kugera Rurindo bakimara kubereka ubutaka mutiki, twari twagiye turi abantu basaga 30 muri kwasiteri n'abayobozi ba Akens bagiye kutwereka, kuko twari dufite amatsiko yo kumenya koko ubutaka baduhingiraho. Ko wari umwe se abo bandi 29 bavuye? Abantu bari baramaze kwigana Akens yakoreraga hano imbere yaho hahoze akarere ka Gasabo. So umuntu wese wumvise icyo kihingwa kuri gutangazamakuru akanabona na ofisi na banners zabo zimanitse yarabaganaga. Iyo wabaganaga rero ko bari mu bihe bya mobilisation, mwagiranaga amasezerano, abo ngabo nitwe twagize ubushake bwo kumenya ubutaka aho buri. Badutwarayo dusanga hari inzego zo guhera kuzibanze muri ako karere kugera ku rwego rw'intara, batwereka ubutaka. Nk'impungenge twari dufite zirashira, tubona ko chia seed ishyigikiwe n'ubuyobozi kandi ari igihingwa koko gishobora guhindura ubuzima bw'abanyarwanda. Komerezaho rero 2020 nabwo chia seed yakomeje gukora neza. Icyo gihe cyose abantu barashora amafaranga, bari batangiye guhinga, barishyurwaga. Nyuma baza kutubwira bati dufite nanone ubutaka twahawe mu karere ka Gisagara kugera kuri hectare 800. So aba harimo nka investor twatangiranye banini, nimuze tujye kubereka ubwo butaka, twigire hamwe uburyo tu exploit tubushoraho, tubuhingaho chia seed ku buryo bugari muri Gisagara mu murenge wa Muganza. Twafasha amakwasiteri 3, turagenda hari n'abandi bo mu majyepfo bo twabasanzeyo, twerekwa ubutaka, hari meya na vice meya economique n'ubuyobozi bw'intara batwereka ubutaka. Icyo gihe batubwiraga ko bagiye gukora n'indi projet yo kwagika imitiba y'inzuki, tujya no gusura
pariti ya Nyungwe bavugaga ko bagiye leta zabaha pariti ya Nyungwe bakagikamo inzuki. Icyo gihe baducamo amatsinda, habamo n'abantu bahagarariye abahinzi mu ntara zitandukanye. Kugira ngo ibyo bintu bigerweho hagombaga kugira abayobozi b'abahinzi bari muri izo ntara. Dusura ubutaka, ibibazo twabarije Rulindo n'ibyo twabarije Gisagara. Ubuyobozi burasubiza ko chia seed buyizi iri supported, niyo mpamvu bahawe ubutaka bwo gukoreraho izo projet. Icyo kintu cy'ubutaka bwa Gisagara cyatumye abantu bashora amafaranga menshi, kuko bavugaga bati twazanye projet ebyiri, ariko projet pilote niyo guhingira abantu bamara kubimenya bakagenda bakajya kwihingira, tukagirana amasezerano yo kugurira umusaruro abo bihingiye, abo ni outgrowers bihingiye. Ariko hakaba na investors bagiyemo mbere bakoreweho projet mbere. So bituma rero abantu bavuga bati abantu bafite ubutaka bashobora kwihingira nibagende bihingire, tugire n'amasezerano yo kugura umusaruro, kuko mwamaze kumenya chia seed batangira gahunda yo kugenda bacutsa abantu mu masezerano. Ubundi amasezerano yabaga ari imyaka 5, ariko nyuma minagiriza kubasaba ko implementing iki kintu kikaba ku banyarwanda bose, bityo uwo umaze umwaka bamucutse bajye gukangurira undi mushya utarabimenya, uwo nguwo ucukijwe agenda ajye kwihingira cyangwa kodesha ubutaka nkuko nabo babukodesha, cyangwa abugure bahinge mu buryo bwo kumenyekanisha cash crop mu gihugu hose. Nuko byakozwe 2020 nanone na rimwe bajya kutwereka ubundi butaka bwo n'ubu bugihari imahama hectare 50 batanze nk'akarere ka Kirehe, ariko bafatanyije n'ikigo cya Reserve Force bayiha ubutaka bwo guhingaho chia seed ndetse no kwagikaho imitiba y'inzuki. Icyo gihe chia seed na Akens nta kibazo cyarimo, ariko ikibazo cyaje kuvuka muri 2021 mu kwezi kwa 8 niho hatangiye kuba dele kutishyura abantu, kugenda batishyura abantu batinda. Ubundi byageraga ku itariki haburaga icyumweru kimwe ngo contract yawe mu gihembwe cya mbere kirangire bagahita bakwishyura bitangira. Wakomeje kuvuga ahantu hamwe ukavuga ati batweretse ubutaka hari ahirya batwereka aho imitiba yo kwadika inzukiri. Hariho n'abantu bajya basobanura iki kintu cya chia seed bagashaka gushyiramo n'inzuki n'ubuki n'imizinga. Hari ahantu ibya chia seed byaba bihuriye n'ubundi n'ibyo birahuye cyane, kuko n'ubundi API Organic Rwanda nka company ishinzwe iby'ubuki n'ubundi uyikuriye niwe muyobozi mukuru wa Aken. Shareholders bayo n'aba shareholder ba Aken. So ni projet yavutse yitwa y'ubuki, ariko mu by'ukuri ivukira mu banyamuryango, mu bahinzi ba chia seed ndetse n'abayobozi ba Akenzi haribo bayitangije. Muri make ubwo Aken ikora ubuki ikanakora n'igice cyo guhinga no guhingira abantu chia seed. Yego, ifite projet 3. Hariyo ya twita outgrowers, abahinzi bihingira ku butaka bwabo bakagemura umusaruro ikabagurira ku masezerano bafitanye. Harimo na investors ari nabo batangiye muri Aken ku mabwiriza ya Minagiri ko bagomba kubanza kumenyerezwa chia seed. Hanyuma rero baza gutangiza na projet y'ubuki, ariyo company bise API Organic Rwanda. Rero nta gihe kinini kiciyemo dutangiye kumva ibibazo byaje mu bijyanye na chia seed, kandi nkuko tubyumva company yazanye chia seed mu Rwanda ifite n'ibindi bintu ikora. Kuki chia seed yo yagize ikibazo yonyine, cyangwa kuki ariyo byasakuje ku rwego rugera no ku mukuru w'igihugu? Murakoze. Impamvu byasakuje nuko kuva muri 2020 mu kwezi kwa 8 nkuko nari ntangiye nkubwira ko habayemo gutinda kwishyura abantu batangira kwishyuza. Batangiye kwishyuza Aken irabura, ntifate telefone, ntiboneke kuri biro,
abantu bagwa mu rungabangabo rwaho babariza amafaranga yabo. Ikibazo cyari kibaye mu kwishyurwa cyari kihe? Warutangiye tubwita abantu bishyurwaga igihe kimiki. Ubundi imiterere y'amasezerano nk'uko mwayabonye ni amasezerano akoze ku buryo bw'imyaka 5 cyangwa umwaka umwe, ariko bakishyura seasonal cyangwa se ku gihembwe uko kihinga giteye. Igihembwe iyo cyasozaga umusaruro agemurwaga bakakwishyura, ubwo igihembwe cya mbere kikaba kirarangiye ukajya mu masezerano y'igihembwe cya kabiri. So rero habaye mu kwezi kwa 8 2021 kutubahiriza amasezerano. Abagombaga kwishyurwa mu kwa 6 mu kwa 8 bari batarishyurwa, hatangira gukora follow up y'amafaranga yabo. Abantu babonye ko ari ikibazo akene ntibaboneka kuri biro nk'abayobozi kandi ntibafata na telefone, bitangira gutera ikibazo. Nibwo hagiyeho uburyo bwo guhuriza hamwe abahinzi kugira ngo twige ibibazo byabo hamwe, tubone uko akeneza kuza mu kibazo kugikemura. Dutangira kwandikira inzego nkuru z'igihugu, kwandikira akene tuyisaba kumvikana ku ideni ry'abanyamuryango, ariko tukamenyesha inzego nkuru z'igihugu, Minagiri nk'abantu bashinzwe ubuhinzi, Minaroke nka rwego rw'igihugu rushinzwe kureberera abaturage, Minicom nk'ubucuruzi, ndetse na Minijiste nk'abashinzwe ubutabera, kuko contract dufite zishingiye ku mategeko kandi Minijiste ni rwo rwego rushinzwe kugenzura no kubahiriza amategeko mu gihugu. Tukajya tubamenyesha, hazamo na Minicofine na RDB nk'abafite aho bahuriye n'aya makampani y'ubucuruzi. Hanyuma icyo gihe utararenga umusaruro mwari mwarawutanze mutegereje kwishyurwa? Yego, niko byari bimeze. Umusaruro igihembwe cyararangiraga, umusaruro ukagemurwa, hanyuma mukishyurwa. Ubundi wakoraga email ibibutsa imiterere ya contract yawe, ukayibohereza mbere y'icyumweru kimwe cy'uko igihembwe kirangira. Iminsi 7 yarangiranaga nuko bamaze kukwishyura amafaranga yo kuyabona kuri account yawe. Bakwishyuraga umusaruro wejeje wawo bagemuriye cyangwa utarawugemura cyangwa warawugemuye? Ubwo ni na usobanukirwe contract ni ebyiri zifite imiterere ibiri. Hari ya contract ya autogrowers, izo zajyanaga na delivery kugemuye umusaruro bikagera muri stock. Ariko investors muri iyo contract mwabonye harimo amafaranga watangaga muri yakeni, arimo y'ubugenzuzi bw'ubuhinzi, arimo y'ifumbire, arimo yo gutera kubagara n'ibindi. Hanyuma igihembwe cyarangira akeni kuko yabaga yaguhingiye ku butaka yahawe na leta, ikakwishyura n'ubundi nka wa wundi autogrowers wagemuye umusaruro. Niko byari biteye, babishyuriraga kimwe. Hanyuma ibyo bibazo rero bimaze kuzamo muri bahamagara ntibitabe. Ntabwo ari abantu bose bo muri chia seed bafite ikibazo, ahubwo ikibazo gishobora kuba ari icy'aba investors. Ikibazo kuva mu kwezi kwa 8 wa 2021 kugera mu kwezi kugera ubu ngubu abantu bose bari bameze kimwe, bafite ibibazo bisa, kuko ubu ntabwo bishyuye autogrowers ngo hasigara investors, na investors ntabwo babishyuye ngo hasigare autogrowers. So ikibazo cyari kiri hamwe, ariko dutangiye mediation, kuko gufata abantu 8,000 kavuga ngo kubera ko amasezerano tubahirijwe ni mugende mujye mu nkiko, twebwe nk'ubuyobozi bw'abahinzi twasanze ari uguteza ikibazo muri systeme y'ubucamanza. Turavuga ngo iki kibazo cyashoboka ko kiganirwa mu nzego nkuru z'igihugu muri mediation, bakagiha umurongo tukamenya abantu ukuntu bishyuwe. Bamwe bagiye kurega, ariko abandi tubasaba ko bakwihanganira inzego z'igihugu zikirimo zikagikemura. Twagishikirije rero izo nzego nk'uko nazibabwiye ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 2022. Tugishikiriza Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu, atumira inama ya komite n'abaminisitiri n'abaguverineri baho chia seed hingwa, bose duhurira muri sale ya Minagiri tuganira kuri value chain ya chia seed.
mu ijambo rye yatangiye avuga ati chia seed izabaho izakomeza kuko ni cash crop. Namwe abahinzi mwashoyemo amafaranga n'aba autogrowers ntabwo muzahomba. Tugiye kuganira mu cyo yise immediate action ku buryo mu matsinda atandukanye yo gukemura ibi bibazo. Gihabwa umurongo kiranasukira numvikana mu ijwi rya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu wari uriho Jean Marie Vianney Gatabazi agiha umurongo. Imyanzuro y'inama y'uwo munsi turayifite. Atubwira gutumira inama y'inteko rusange y'abahinzi bose. Izo nzego zose zikaza zikababwira ikigiye gukorwa kugira ngo Akeni ifate pozisiyo yo kwishyura abo bantu nkuko yari yabisezeranije. Leta nayo isaba abantu ko bava mu manza, bava mu nkiko, bakawuzironga imanza bakaza ku table ya mediation, ikibazo cyabo kizakemukiramo. Inama rero y'abahinzi bose nkuko twari yatumirwe n'ubuyobozi bw'abahinzi ari komite Minagiri na Minicom bakaduhuza na Akeni bakemera principe twari twemeranyijweho na Akeni yo kwishyura abantu ibihembwe byose byarangiye. Hanyuma abantu nabo bemera kureka kwishyuza Akeni intérêt de l'État kuko bari batagikora, bari barahagaze. Ubundi ni mu mategeko y'amafaranga n'ubucuruzi, umuntu ugufitiye amafaranga y'ubucuruzi abwirijwe kwishyura inyungu z'ubukererwe buri munsi. Ariko abahinzi baravuga batoke hari hasohotse amabwiriza ya Minagira ahagarika contract farming ku itariki 29 z'ukwa gatandatu. Aba bantu ntago bakomeje guhinga, tubishyuje intérêt de l'État twababa ntaho bari buyakure, niba twishyure gusa ibihembwe byarangiye intérêt de l'État tuzihorere zihabwe gusa abantu batakoresheje. Ni iki cyatumye Akeni itishyura? Ikibazo cyari kihi iyo mwabazaga Akeni mutwishyure? Urakoze. Nyuma yuko tubabonye ari uko tubandikiye twahuriye baratwitabye, ibyo mbibashimire. Baratwitabye twabandikiye ku itariki 18 z'ukwa munani, batwitaba ku itariki 19. Duhurira muri Gurit season Gacuriro, baratubwira bati twebwe ntabwo koko twubahirije amasezerano, ariko ntabwo byaduturutseho. Twasabye icyangombwa cyo kugemura umusaruro ku masoko mpuzamahanga gitangwa Minagiri na NAEB, ntibakiduha. Bakababwira ko impamvu batakibahaye ari iyihe kandi Minagiri ariyo yashishikarije abantu kujya muri chia seed? Ntabwo beruraga ngo batubwire ngo ni impamvu niyi, ariko babwiye ko bagisabye kuva mu kwezi kwa gatatu 2020 kugera mu kwezi kwa karindwi 2022. Nibwo mu kwa karindwi 2022 nibwo babonye icyangombwa cy'inzego z'ibanze mu turere, kubera nabwo batubwiraga bati bakiduhaye nacyo cyo turere cyemera chia seed ko yahinzweyo inakomeza guhingwayo, kubera ko Minagiri yari yumvise ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika agiye kujya mu burasirazuba, batanga icyangombwa cyo kibemerera aho no mu gihugu ikubagaho, ariko nabo batazi impamvu batabahaga iki cyangombwa. Aha rero wabuvuze ko nta musaruro n'umwe wa chia seed yigize ujya hanze. Nicyo waba ushaka gusobanura, kuko niba hari uwagiye kandi nge amakuru mfite nuko hari uwagiye, hari umusaruro wagiye nta cyangombwa, hari umusaruro wagiye, ariko uburyo bw'imigurishije y'umusaruro wa chia seed waje kuzamo ibice bibiri. Ubundi mu masezerano yose ya Akeni and Kenoza afite n'abahinzi ni uguhinga no gucuruza umusaruro ku rwego rwa organique. Icyo rero babagombaga kugihererwa na NAEB ko ari organique bagiye gucuruza hanze y'igihugu. Ariko rero baje gutangira kugemura umusaruro, batubwira ko bawugemuye as a conversion, kumenyereza isoko, gutwara umusaruro nta certificate, bakajya kumenyereza usoko. Ubu bawutwaye muri GCC mu Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Nubwo buryo bagiye batwaramo umusaruro. Donc umusaruro wasohotse mu gihugu nta certificate ufite? Ntayo, kuko
bari batarayibona. Ntabwo bibaho mu gihugu gifite amategeko akomeza yego. Kwari ukumenyereza isoko nibwo batwayemo umusaruro wa conventional, ariko certificate yitwara organique ku isoko bayihawe nyuma izi conflict zaratangiye kubaho. Zaratangiye kubaho bitangiye gusakuza nibwo bayibonye. Ngira ngo bana bakangurira ko bajya gukora expo Dubai. RDB rwose niyo yasohoye itangazo ibwira Aken kwijya Dubai mu gukora muri expo y'ubuhinzi bakomye kumenyekanisha chia seed na apple organic ku rwego rw'ubuki. So twakomeje rero ibiganiro biza kugeraho bo nka Aken bya ikintu Emina n'ubu taransubiza ku rwego rwa leta rwakwima icyangombwa birumvikana mu gihe hari ibyo tujuje. Ariko kugeza ubu ntabwo nzi ngo cyangwa nabo dukurikiye ntibazi ngo kuki izo nzego za leta zitari zagahaye Aken's icyangombwa cyo kujyana umusaruro. Icyo kibazo rero ni ikibazo Aken's ubwabo. Harimo ipfundo aho hantu. Harimo ipfundo hagati ya Minagiri na Aken's rishobora kuba ritarumvikanweho ariko ridashingiye kuri chia seed. Kuko chia seed yo Minagiri n'ubu bakubwira ko chia seed ari cash crop ihari kandi izakomeza. Aho rero wakwibaza nk'umuhinzi niba bavuga ko ari cash crop kubera icyo wayizanye wadahabwa icyango atoroherezwa mu guhabwa. Aho nanjye niho nakubariza ni kuki wa mu ministry twahamagaye twebwe ba EMI akatubwira ati ni muzemo aduhindukiranye ntaduhe icyangombwa cyo kujya kugurisha umusaruro yadushishikarije guhinga. Ku munota mu kwezi kwa 10 turi muri mediation itangiye guhuzwa n'izo nzego nakubwiye, turi muri grit season n'ubundi na CFO wa Aken, hari n'umuyobozi wa value chain and trade muri Minagiri Octave Shimimana ababwira Aken ati mwakwemeye principe hanyuma mukagana banki kabaha amafaranga twebwe tukabasukuvera nka leta mukishyura abantu igihugu kigakomeza. Ive mu burakari bukomeye yageze atugaterega ati twebwe ntabwo dushobora gufata loan ngo yo tuzishyura kandi twarananijwe kubona ibyangombwa n'inzego z'ubuyobozi. Ati urumva abo kunaniza icyo uko babananije Aken niyo yabisobanura ariko mu mvugo ati twebwe twarananijwe kandi tuzagera igihe tubivuga. Abivuga imbere y'abantu baraho na Minagiri hari. Aho rero niho ntekereza ko haziramo ibyo umukuru w'igihugu ejo bundi yavuze mu mushyikirano by'abaministiri n'abagenerali, kuko imikorere y'inzego z'igihugu iranditse irahari iragaragara. Ibyo Aken yagombaga kuba yujuje kugira ngo ihabwe iyo certificate birahari biranagaragara. Aken ntabwo nibwira ko yari kujya kuvuga ngo twarananijwe kandi ibintu byanditse nta kindi kintu kirimo. Uyu munsi wa none buriya ngo mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo akarayifumbwe ni umugani w'Ikinyarwanda uzwi kamenywa n'uwo nyine waraje ifu. Ntabwo nshobora kumenya ikintu cyatumye Aken yujuje ibyangombwa yazanye chia seed mu gihugu kandi chia seed kemerwa ukuntu yagiye kunanizwa n'abantu. Haba harimo interest zitandukanye jewe ntabasha kumenya nk'umuhinzi, ariko kubyo Yves yivugiye yavuze ati hari igihe kizashyika tubishyire ku meza tuvuga ukuri. Uko kuri rero bakwiye kukuzana kugakura abanyarwanda mu gihombo, inzego noneho zikamenya ababigizemo uruhare mu kunanizwa. Abanyarwanda basaga 8,000 ntibakumbeze guhura n'iki kibazo nta ruhare babifite. Ariko perezida kuri iyi mihanda hari amakuru. Amakuru aracaracara kuri iyi mihanda. Yego. Ntawe uduhagarariye twebwe abahinzi. Ni gute perezida w'abahinzi nta makuru yamugoye mu matwi y'ibi bintu kugeza ubwo agwa mu matwi y'umukuru w'igihugu? Byarenza jewe ntekereza ko kuza mu matwi y'umukuru w'igihugu abo twashyikirije ikibazo cyacu aribo bari abanzego nkuru z'igihugu. Twari twandikiye na Premier Ministre tumusaba audience, ntabwo yigeze ayiduha kugira ngo tumubwire imvune imvano y'iki kibazo. Urumva impamvu atayiduhaye nuko yari yabonye indi raporo ivuye kuri aba bantu
bari badufite mu nshingano, banabwiye n'abantu ko bava mu nkiko bakaza bakabakemurira ikibazo. Bamuha amakuru nkeka ko jewe wagoretse, kuko kubwira umukuru w'igihugu ngo CHIACID ni tombora, warayisansibirije nk'urwego rwa leta, warayihaye ibyangombwa, kuko bafite ibyangombwa n'ubu ngubu byo mu turere bakoreraho, baraguhaye business plan, warakoze presentation ya audit ukayibona, ariko ukabyita ukabwira umukuru w'igihugu ko ari tombora. Umuntu yabanje kubibwira premier ministre, niyo mpamvu ataduhaye iyo audience. Gusa amakuru ahari agenda nko kuvuga uti ku mihanda hano hari amakuru, iyo natwe turayumva yo ku mihanda. Ugiye gusesengura iki gikorwa cyabaye mu gihugu, RDB ibifite mu nshingano yaratanze ibyangombwa byo gukora ino business, ntigenzure mu myaka 5 icyo abanyarwanda barimo gukoreshwa, katuvuge ngo ni rambere koko cyangwa tombora nk'uko bivugwa, ariko ufite inshingano zo kureba no kurinda ubusugire bw'abene gihugu, ari nawe utanga n'ibyangombwa. Ntukurikirane mu myaka 5. Uyu munsi wa none umaze kubona uko utari bubasha gukemura ikibazo, ugahaguruka ukajya mu rukiko, ukajya kurega, ukajya gusaba ko company seswa, liquidation, kuyisesa wayigenzuye, inyereza ry'umutungo ryagaragayemo, ntugaragaje uburyo rizakurikiranwa, ntubwiye abakugejeho ikibazo ngo bafashe, aribo twebwe nka komite, tiba ikibazo cyanyu tumazemo amezi 6, dore aho kigeze turabona kimeze gutya, none tugiye kuregera fayite kugira ngo bipositioning bamenye uko aho bari bubarize ikibazo, ukagitwara gutyo gusa. Hari igihishe inyuma. Twese ayo makuru twayakeka, kandi iyo umuntu aketse agenda akavuga ati buriya abantu babiri inyuma. Twebwe mu itangazamakuru akenshi igihuha kiba kiri 50% by'inkuru ya nyayo. Iyo wumvishe igihuha 50% aho guti birashoboka ko ari nabyo. Hanyuma nawe uti iseswe, ininde wabivuze ngo iseswe? Ubu tuvugana liquidation yavuzwe nande? Ubu tuvugana RDB yaregeye liquidation nka registrar, ikigo cy'igihugu gishinzwe kwandika ibigo by'ishoramari. Kiracyanditse, kiragarutse ngo mu gisese, ibyo twese mu gisese, kandi utatanze n'umurongo wa mediation umaze amezi 6, utabwiye ba bantu bagiriyemo ikibazo, bagatungurwa n'ikirego mu rukiko ko company igiye guseswa. Kandi muri presentation ya audit yakozwe n'izo nzego nkuru z'igihugu, ibari batugaragaje ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 draft ya audit igaragaza amafaranga asaga miliyoni 5 adafite trace. Nukuvuga ngo icyo cyonyine cyagombaga gutuma ugira impungenge y'amafaranga y'aya bantu, ukabamenyesha uti dore amafaranga yayo nta hantu ari, none dushaka uburyo aba bantu bishyuzwa, investigation ikazamo. Ariko kuba utaranatekereje icyo kintu ukajya gusesa company mu rukiko, utabwiye ba bantu bakugejejeho ikibazo, wanasabye ngo nibave mu manza baze ku meza yawe bakemurira ikibazo, ukajya kuregera liquidation. Ibyo bigaragaza ikiriho gikorerwa inyuma muri CHIACID. Ninde wavuze ngo ni muve mu nkiko muze ku meza? Ni Minagri, ni Minaroke, ni RDB, ni Minekofini, ni ninde? Tangire gushakira noneho. Kubivuga mu kanwa, uwabitoboye akabivuga n'uwari uyoboye inama icyo gihe yari Ministre Minaroke, ariko iyo nama yari irimo abaministre 5. Yarimo ni ku itariki 22 inama yabereye Assemblée Générale y'abahinzi muri sale ya Roda mu karere ka Gasabo. Hagaragazwa ikibazo cyifatira umuntu umwe waratsinze akene mu rubanza ajya gufatira umusaruro w'abahinzi. Natwe tugaragaza ko umusaruro ari uw'abahinzi, atari umuntu umwe ku giti cye. Dusaba ko inzego dufite mu nshingano nka mediation
zitwemerera iriya guifatira rikavanwaho mediation yakemura ikibazo uko yari yamaze kugiha umurongo twese tukabenefitinga ku musaruro wacu. Mwijwi rya Minister Minaloke Gatabazi Jean Marie Vianney oya yari amaze kuba Minister Musabyimana Jean Claude ni wari uyoboye inama. Yaravuze ati ibyo muvuga nibyo, investment yose yakozwe muri Aken ni y'abahinzi, nta capital ya Aken igaragara, ubwo umusaruro ni uwanyu ndetse na asset. Umuntu rero wari wafatiriye yitwa Sheja Didier agaragaza ko yatsinze Aken. Tugiye kuvugana nk'inzego iyi caveat kurweho, hanyuma dutangire procedure ya audit mwese muza benefiting hano. Niba mbyumva neza izo nzego zavuguruje icyemezo cy'urukiko, urukiko rwemeje ko Sheja Didier yatsinze Aken. Yego, izo nzego zitoya zitimuze ku meza y'ibiganiro kandi urukiko rwafashe umwanzuro. Urukiko rwagaragazaga ko Sheja Didier binyuze mu muhesha w'inkiko yitwa Semuhoza Patrick yafatiriye agiye no guteza cyamunara ya kabiri ku itariki 24 z'ukwezi kwa 12. Kuri 22 tugaragaza impungenge. Minijiste iratubwira muri PS wa Minijiste ni watwibwiriye mu izina rye mu ijwi rye ati guca muri executive powers bagakoraho cyamunara birashoboka ariko byatinda. Icyo mwe mukwiye gukora ni muhamagare ni mugende mwandika ikirego mugishyikiriza urukiko mutambamire cyamunara muyigaragariza impamvu irahita ihagarara. Twarabikoze irahagarara. Umunsi ukurikiyeho Minister Minaloke yahamagaye abantu bose bareze Aken. Minister Minaloke ubwe abahamagaza muri biro ye bose baraza arababwira ati nimuhagarike imanza. Mwese abari bagiye kurega abahinzi bafite komite iyobowe na Nsengiyumva Emi ariwe jewe, ni mugende mugane komite tuba turitingire hamwe muri mediation. Ikibisubizo kizaboneka kuri mwese ariko mwe kujya mu manza. Ntabwo turi bujye gutreatinga ibirego byabagezwe itegeko ngo dutreatinge n'abantu basabye mediation. So ni muri uburyo mwajya hamwe dukemura ikibazo. Abantu ba withdrawing imanza. Ibyo we nk'umuyobozi w'abahinzi bifata nk'inama nziza cyane inama y'ubushukanyi yaganishijeho ikibazo none gitangiye kuremera. Icyo twebwe twabonaga icyo gihe twabonaga ari inama nziza. N'imyanzuro yose yagiye ifatwa yerekaga abahinzi ko batazahomba kuko ibyo bakoze bigaragara. Twabifata nk'inama nziza ariko nanone ubu ngubu aho tuvugira tubibona nk'ubushukanyi, byabaye nk'ubushukanyi kuko babujije abantu gukomeza mu nzira y'amategeko. Wenda baba baranatakurinze amategeko ashingiye kuri contract zabo bagafatira Aken bakagenzura umutungo wayo wundi utaruri w'abahinzi bakaba barishyuwe. Ariko byabaye nk'ubushukanyi abantu bagendera mu ijwi ry'ubuyobozi ko bugiye gukemura ikibazo. Nyuma nibyo nkubwira ngo dutungurwa no kumva noneho ngo abandi badushize muri mediation nibo baregeye fayite tutanamenyesheje. Nukuvuga ngo nge nk'umuntu byumviye hano nabishyira ku mutwe wa minisitiri witwa Musabyimana yavuze ati mukuri ibirego mu nkiko muze mwicare ku meza. Nge niko nahita byumva. Bibeshya? Oya ntabwo waba wibeshye kuko nubundi inama yabo ba ministre bose yabaga iyobowe na ministre wa Minaloke. Protocol yabo nibo bayizi ariko twe nk'abahinzi nuko mediation yarimo ibyo bigo byose bifite aho bihuriye n'ubuhinzi. Ministere 5 nta muturage wari kwibwira ko ministere 5 zitarimo gukemura ikibazo cy'abaturage kuko zibifite mu nshingano. Twabibonaga rero nk'ukuri aho twabyitera ubushukanyi nahangaha hagiye kuba liquidation tutamenyeshejwe twishyuza miliyari zikabakaba 27 ntitumenyeshwe. Ariko buriya iyo umuntu liquidation ubundi kivuze no gusesa nyine iyo company ikavaho nuko ikajyana n'ibibazo byose yateje byose bigahita biburirwa irengero byose n'amafaranga abantu bishyuza akaburirwa irengero n'umusaruro ukaburirwa irengero kuko ntabwo wajya
ntabwo wajya kurega umuntu washyinguye ni urugero nshatse guta ntabwo yagaruka ngo yisobanure aba yarakuweho ni nko kwica Hakeni ariko kwica Hakeni udasobanuriye abayishyuyemo amafaranga ibyo ntacyo bivuze twebwe hari icyo bitwereka hari igisobanuro bivuze kuki uhisha abantu amakuru yabo kandi aribo bakweretse ibyo bakurikiranaho Hakeni ejo bundi mu mushyikirano 27 z'ukwa kabiri twumva umukuru w'igihugu ati ibintu byaciye asitse nk'uko abantu babyumvise bimeze nka tombora ibintu bumvaga ari ibintu biraho mbese n'ubu ngubu n'ubu uri kubivuga hari umuntu bazajya babwira Chelsea akavuga atoya ati bya bintu umukuru w'igihugu yavuze bimeze nka tombora ati reka hanyuma nk'umuyobozi w'abahinzi natwe bakurikiye ikiganiro twifuza gushora imari muri Chelsea ubu watubwira iki cyangwa urwego rwe rwose duhagarara imbere rutubwira Chelsea rwaba ruri kuvuga ibiki biragoye cyane ariko kandi haracyari amahirwe nubwo umukuru w'igihugu yabivuze kuriya kuko yabibwiwe sinkuzi ariko kumvikana mu mvugo yabazaga mu Chelsea yayibazaga nk'umuntu utayizi kwibaho ko ari ibintu scam ziza zirahari nyinshi zikaza zikabaho ariko hari igihe ngewe ndakizera ko hari igihe umukuru w'igihugu azamenya ukuri kwa Chelsea n'abagiye muri ibi bintu uburyo babigiyemo nicyatumye mediation itagera ku musozo kandi nabimenya Chelsea izongera ibeho Chelsea ntabwo ubu ngubu kuyijyamo muri iyi crisis y'umurongo waciwe n'umukuru w'igihugu biragoye ariko turagerageza kumvikanisha iki kibazo kubashobora kutwumva mwamwe itangazamakuru muratwumvise muradufasha no kugisobanura kandi itangazamakuru n'ijwi rigera kure tunanizera hari igihe rero umukuru w'igihugu azakuramo amakuru y'ingenzi ibi bintu bigahabwa umurongo icyo ntari nakubwiye kibabaje tunakeka ko kirimo ubushukanyi cyangwa ubugambanyi nuko mu gihe cya mediation izi nzego twari dufite zituyoboye muri mediation zadusabye scenario tubone iki kibazo cyakemukiramo mwe murabona cyakemuka gute nk'abahinzi turayibaha tubaha scenario itanakeneye kujya mu manza itanakeneye capital injection ivuye muri leta ariko ikeneye backup nk'urwego rw'igihugu ko Hakeni ibyo yadukoreye na marorerwa ariko twebwe nk'abantu basafaringiye muri Hivario chain ya Chelsea baduhe uburenganzira twebwe twizahurira iki gihingwa tugihinge tukigemure ku masoko hari ya Hakeni iyaduhe izo nzego za mediation zidufasha Hakeni duha amasoko twebwe duhinge mu mirima yacu kuri ya masoko kuko ari ya masoko tuyakomeze tuyagemureho umusaruro twebwe twishyurira victime bacu yanditse iri signed tuyiha izo nzego nta feedback twabonye aho rero ni umuntu yatekeranya kwera iki umuntu aragusaba proposal yo gukemura ikibazo nyuma aho kukubwira ibishoboka cyangwa ibindi biburamo ngo bimuhe iyo proposal igerweho cyane ko ari ugukura abaturage 10,000 uyu munsi bahuye n'ibibazo byo gukura abana mu ishuri bamaze guhana ibibazo by'amabanke twebwe twumva ko value chain ya Chelsea dushingiye ku masoko twabazahura tukajya twishyura amafaranga yabo buhoro bagakomeza gutera imbere ukumva wa wundi ushinzwe kubayoberera ngo agiye gusesa company aho niho nicyo kidutera urujijo bigaragaza ko ibyo byatanzwe kugira ngo babone icyo babwira umukuru w'igihugu ko icyo kibazo bakirangije company yasheshwe umukuru w'igihugu abifate nka sikamu nyine nkuko yabifashe birangire ariko siko kuri umusaruro wa Chelsea uri mu Rwanda ubu ungana iki uri mu maboko yandi dutangira mediation Hakeni yatubwiraga ko ifite ibiro ifite toni 2,000
ariko hatangiye gukorwa audit igaragaza ko hari toni 1,400 kuko hari zapakiwe mu gihe cya audit zigenda zijya ku isoko. Ubu hasigaye toni 709. Uwo ni uwageze muri stock za Aken. Ariko muri database dufite twebwe nka komite y'abahinzi ugaragara ko ukiri ku gasozi wa season B Aken itigeze yakira kuko yari imaze kujya muri conflict n'abahinzi, ukaba toni 319. None izo zagiye zigurishwa mu gihe ibibazo byari bimaze kuzamo amafaranga yagiye mu mufuka wandi. Twemeranyijwe ko aho guhunika stock ishobora no kwangirika amafaranga ubwo dutangiye kurekaramo ribu yashyize caveat kuri account za Aken. Noneho twemeza ko amafaranga azajya agurishwa muri uwo musaruro azajya azakaza kuri konte za Aken ariko ziriho caveat ya ribu. Ni ukuvuga ngo konte zabaye freezed. Yego. Ni caveat ntago ari freezed. Ntago zakonje kuko ziriho amafaranga kurwa muvoma. Na amafaranga ajyaho ariko adakurwaho na Aken kugeza igihe twebwe twavuze ngo mediation izarangirira zirashinganishije. Yego. Hanyuma rero kugeza ubu ngubu mwebwe nk'abahinzi ba chia seed ikibazo mubona inzira yagikemura ari iyihe none? Inzira yagikemura tugize amahirwe nyakubyara umukuru w'igihugu akumva chia seed muri izi angoze tuvuga hakavamo ibyo ko bakigoretse bakakita abahinzi bagiriyemo ikibazo hano bahawe uburenganzira kuko raporo ya audit igaragaza ko miliyari 23 ari amafaranga y'abaturage bashyize ku account ya Aken. Miliyari 2 gusa arizo ziri muri asset kandi nayo asset ni ibikoresho imashini n'ibindi n'umusaruro kandi nabyo byavuye mu mafaranga y'abahinzi. Nta capital injection ya Aken yashyizemo. Twe rero mukuru w'igihugu abyumvise nk'abahinzi n'ubundi turi abahinzi twebwe twakizahura kandi tugakemura ikibazo cy'abantu bagiriyemo ingaruka no kwamburwa na Aken mu byiciro by'ubuhinzi uko bigenda bikurikirana turekipera imyenda y'abahinzi bakayisubizwa kuko hari amasoko agera kuri 4 Aken ifite. Hari isoko rya Benelux riri signed riri ongoing rikeneye toni zigera kuri 400 zigera ku 4,000 ku mwaka. Hari isoko ry'Ubushinwa rikeneye toni 10,000 zigaragara ko ryakwinjiza miliyari 40 amadolari miliyoni 40 ku mwaka. Hari isoko rya GCC rikeneye organique toni 600 buri kwezi, urumva ni ikintu kinini, ariko rikeneye na conventional hafi 10,000. Ayo masoko rero icyo yadufasha nuko twahinga muri sampling z'uturere dusanzwe duhingamo chia seed bigera kuri 14. Twebwe muri business plan twakoze igaragaza ko dushobora kubona toni 14,000 buri mezi 6 y'igihembwe cy'ihinga, akavamo miliyari 22,600. Kuba rero abantu bashobora kwishyurwa avuye muri production ya buri mezi 6, imyaka 2 uburangije kwishyura amafaranga y'abantu bishyuzamo kandi na company ifite sustainability y'iki gihingwa gikomeza. Hatarimo n'amafaranga ya leta yandi, leta ikadufasha muri bodi y'abahinzi igashyiramo umuntu yireberera nka nayebu, icyo kintu kirashoboka ariko abaturage bakava mu bukene bashowemo na Aken bw'imyaka 5 mumaze. Wakomeje kuvuga Aken iyo company. Urundi ruhande uvuga inzego za leta. Ndashaka kumenya ninde ufite amakosa muri ibi bintu kuko Aken irimo irajya guseswa nabo banyabubasha bo muri RDB n'abandi.
ariko ntabwo ndabona ikosa rya Aken muri ibi rirenze kubabwira mwe nk'abahinzi ngo twebwe twarananijwe kandi igihe kizagera tubivuge. Ive niwe bavugaga. Aken ubundi ifite ikihe kibazo uretse gato kugira ngo byoroshye neza hano mu ngingo ya 5 y'amasezerano muri contract farming ngira ngo niwe mwabikoze mu nshingano Aken yari ifite nize nshingano itubahirije zikaba zarafekse abahinzi. Aken ntabwo yubahirije nta nubwo yabivamo nk'iki kose itakoze kuko yakoze amasezerano contract farming yaha umuntu yagombaga kuyubahiriza uko yakabaye mu kumwishyura. Ntabwo yubahirije amasezerano uko yanditse, iryo ni ikosa ryayo. Kuba yarananijwe babivuga mu mvugo ni nayo yari ifite inshingano yo kugaragaza ikibazo yagize yatewe n'inzego mu gukemura ikibazo cy'abahinzi. Ariko nkuko wabivuze Ive yaravuze ngo igihe kizagera. Ntabwo nzi icyo gihe kizagerera kubwe ariko nkeka cyararenze kuko yagombaga gufatirana amasezerano atarananirwa kubahirizwa akanakimenyekanisha inzego zikagishyira ahagaragara kigakemuka. Utubuyobozi bwo bufitemo yahe makosa? Nta ushinja ubuyobozi cyangwa ubutunga gatoki ariko icyo mbona nk'ikosa abahinzi twakorewe n'ubuyobozi nuko twakira muri mediation bakanabutubwira ko tuva mu manza tukaza muri mediation niba duhe feedback ya mediation niba duhumanza urushaka kuvuga ubuhuza n'ubuhuza donc kureka inzira y'inkiko ukagana inzira y'ubuhuza kugira ngo bikemuke mu buryo bw'ubwumvikane kandi nicyo cy'ingenzi. Twebwe rero twafashe mediation n'inzego twakorerwa n'inzego nkuru z'igihugu nk'urwego rwa gacaca mu gukemura iki kibazo cyane cyane ko twese abavugwa muri iki kibazo ari Abaken ari twebwe turi abanyarwanda. Bagombaga kuduha umurongo wo kutwumvikanisha kandi ushoboka uhari ariko ntabwo baduhaye feedback. Tutungurwa no gusesa company. Hari icyizere gifitiye aba bantu cyangwa ku ruhande rwa Aken no ku ruhande rw'izo nzego zirirwa zibicaza muri izo mediation? Aken ntabwo nta cyizere nkifitiye kuko miliyari 25 yishyuzwa zisaga zirenze ubushobozi bwayo uyu munsi wa none inshuro 20 zirenga nazo ntabwo nkifitiye icyizere ko yaza muri iki kibazo ngo gikemure. Nizi nzego zanze gushyira mucyo kuri iyi mediation hakavamo raporo ijya ku mukuru w'igihugu itariyo iri muri realite no kuvuga ko ari tombora babimubwira kandi ntibamubwire ko ibi bintu bigira contract nk'iyi. Tombora ntabwo igira contract, Lambert ntigira contract. Noneho contract ikaburanwa mu rukiko igatsinda ari Lambert cyaba ari ikibazo nta kuri bamuhaye. Icyizere dufite nk'abahinzi kandi tudahwema kukigira tugifitiye umukuru w'igihugu. Igihe azamenyera iki kibazo neza kizakemuka. Ufite icyizere cyuko wamuhaye raporo yo kwibyo muri Maritombora azahindukira akambwira ariko bya bintu nakubwiye ko ari tombora burya siyo? Oya ntashobora kubikora. Uwamuhaye raporo ko ari tombora ntabwo yakwisubira ngo ambwire kuko siyo kuko yaba yarabeshye umukuru w'igihugu. Ariko hari uburyo butandukanye umukuru w'igihugu azamenya ibi bintu. Nakubwiye ngo twizeye inzego zose z'igihugu kugera ku rw'umudugudu n'itangazamakuru ririmo ubundi iri imbere ndabaha amakuru ko yakabaye. Kandi umukuru w'igihugu ni umuntu wita ku buzima bw'abanyarwanda unakurikirana. Iri tangazamakuru rero zizabigezaho abyumva akenere kumenya ukuri kwabyo kandi azakubona ehiza mu nyandiko dufite mu gihe yabikeneye cyangwa mu kuri kwanyuze mu itangazamakuru ariko azabimenya. Sengiyumva Emmy umuyobozi w'abahinzi b'igihingwa cya chia seeds mu Rwanda, niba hari icyo wumva tutakubaje watubwira turwaye umwanya cyongereho. Mu by'ukuri mba ndabashimira nta kintu mutagezeho kutubaza kuri iki gihingwa cya chia seeds, ariko turabasaba ko ubuvugizi bushoboka bwakura abantu mu kaga
ibi bihumbi 10 by'abanyarwanda byugarijwe na drop out, depression, state damages nayo tuyizanemo kuko iki gihingwa cyagiyemo abantu baba diaspora benshi bashoyemo amafaranga yabo. Uko umuntu yavuga iki kintu nkanjye ukirimo hano mu gihugu wakibayemo siko uwashoyemo amafaranga uyu munsi wa none uri mu Bubiligi cyangwa mu Bufaransa siko yakivuga, kandi ibyo bizana ishusho itari nziza ku gihugu. Rero abantu itangazamakuru kwe kugisobanura uko cyakabaye, kandi tuzera ko tudashidikanya ko itangazamakuru izadukorera advocacy, umukuru w'igihugu akamenya iki kintu akagiha umurongo. Murakoze. Nakoze cyane. Nsengiyumva Emile, umuyobozi w'abahinzi ba chia seeds mu Rwanda, niwe perezida wabo. Twaganiraga kuri iki kibazo cyavuzweho cyane n'ubu kikivugwaho, ndetse tuzamenya neza n'abo bantu bakizanye ni bantu ki. Chia seeds ubundi ni iki ubwayo, kuko hari n'abanyarwanda batarayibona n'amaso, hari nabo twari kumwe mu cyumba cy'inama hari mu mushyikirano baramaze bati ibyo ni ibiki. Ari nayo mpamvu kubyita tombora bitewe na raporo wayimuhaye bishobora kumvikana ku rundi ruhande. Tuzagenda tukoraho ibiganiro bitandukanye. Emi, wakoze cyane, nizera ko n'ubutaha nitugukenera uzongera ukaduha ikiganiro. Murakoze cyane.